nakoze udusutwa. Uduki? Udusutwa uratuzi. Udusutwa? Ntago ntuzi. Udusutwa? Ntago ntuzi gamwe. Udusutwa ni ugukora jigijigi nyine. Jigijigi yakoze hehe? Nyine yaransanze noneho ndyama. Mu cyumba se? Mu cyumba cyanjye noneho nararana n'amakara. Ibaze gufata amakara agakubita gutya akinjira amakara no kumubwira. Yego sha. Yashaka. Arambwira ati ngo ngumva bije nkubwiye. Ngo akibano nimba hari akantu kanderuza. Ngo akibano kuraryoha. Reka nditobore. Ukora nk'akazi? Mbikora nk'akazi. Barakwishyura. Baranyishyura. Ni ukuvuga ngo ushatse kumbwira ko uri nk'umupfubuzi. Njewe ndi umupfubuzi babimenye. Umukecuru w'imyaka 55 ndabangura nk'akazi. None se ako kazi waje kumva ariko kazi gashobora kugutunga muri Kigali. Niho kazi nabonye gashobora kuntunga kuko umurundi. Icyakora. Turabasuhuje cyane abari mu Rwanda, abari rwatamasimbi, abari muri Amerika, abari muri Aziya, abari mu bihugu byose ku mugabane w'isi. Turabasuhuje nizere ko mumeze neza cyane. Aline niwe muri kumwe kuri mikoro. Turi kumwe hano n'umutumirwa wacu rero. Bitese? Ni byiza. Umeze neza? Ndashima. Nakubona urakeye kabisa. Nta birenze tu. Ariko wagira ngo uraterura? Ntaterura nawe naguterura. Sobanuruka njyanaye. Ega njye ndaterura. Usobanuruka nshoborara. Cyane gose. Ndumiwe noneho koko. Ubuse hari igihe cyo kigera basi ukajya ku myitozo, ukajya kuri bar, ukagira gutya. Mva buri weekend ngomba kujyayo. Ubuse hari n'abantu ujya yifata ugaterura. Abantu bambangana nkanjye. Nkatwe turitonda ariko iyo uzanye ibintu byinshi ndaterura. Nawe urabyo. Ukunda guterura nk'inkumi, ukunda guterura abantu. Bose ndabaterura, uje wese ndamuterura. Bitewe n'ukuntu aje kwigiraho. Shaka kuri utwitsi. Ndatwika cyane hagashe. Bakunzi ba Yawe TV rero turi kumwe n'uyu mutumirwa wacu. Ndashaka ko atwibwira, akibwira abakunzi ba Yawe TV muri rusange. Ni karibu cyane, turakwakiriye kuri Yawe TV. Merci. Izina ryanjye rya filime ni BJ. Bose baranze. Ariko izina ry'ababyeyi ni Eric. Witwa Eric. Irindi zina ni irihe? Ndayizeye. Uri umurundi? Ndi umurundi cyane. Irindi zina ryo iwanyu bakwisize ntabwo baravuga ngo izina ry'irinyarwanda, izina ry'i Burundi ryo ni irihe rindi? Iryo ni ryo zina nagumanije kuva hari i Burundi, ni ryo mfise n'ubu. Eric. Yego. Nese BJ bararizi? Cyane ahubwo nibyo bazi kurusha Eric. Barababa. Cyamamare BJ. Shari BJ kabisa. None se BJ amakuru yawe umeze ute? Ndashima meze neza, nawe urabibona. Uyu munsi ni kuwa gatanu. Weekend yatangiye. Cyane gose. Ngomba kujya guterura. Ubuse uyu munsi nta cyane uri busohokane gutyo n'iki n'iki. Biraho ahubwo ni hatari. Nanjye sinzi niyo bije. Nta kintu uriho? Nta kintu ndiho, amafaranga yabantu ariko sinabura na duka twa gusangira n'umujama. Ubuse njye nkubwiye ko nsohokana byagenda gute? Uri tayari se? Ko nzi guterura, ngwino tugereje igisusu ndagikunda. Njye wanera. Njye nkunda igisusu. Shaka igisusu na ndema n'inkweto nyisiga nta kibazo. Yego. Ndumiwe koko. Uri tayari se? Ndi tayari njye nsohokana. Ntabwo ukunze kumva ko igisusu BJ ngikunda? Igisusu ariko. Ubwa mbere ubyumvise? Njye ndashaka kumbwira ibintu by'igisusu. Nakunze kubikumvaho cyane ku ma social media. Nkabona umuntu ufite udusatsi nka gutyo ariko ntaragusobanukirwa neza. Ibintu by'igisusu ubundi bimeze bite? Igisusu anoze ngo abakobwa ngo ibisusu bimeze bite ubundi? So igisusu rero ku batakizi bacumve, hari igihe babyumva muri filime, babyumva muri komedi, ariko igisusu ubundi nicyo bita ikibuno. Ikibuno? Ubu nawe ufite igisusu hariya? Nanjye ufite igisusu, nta muntu umwe adafite igisusu hariya. Ufite igisusu inyuma? Ufite igisusu nyine, ufite igisusu cyane, ntugaze kakubwira igisusu cyane. Uriya ni njyewe rero. Ndatwika cyane hagashe. Noneho rero BJ twinjiye neza mu kiganiro. Nshaka kumbwira n'umudisi, umbwira uri umurundi waturutse Burundi, murugo iwanyu ni Burundi, waje mu Rwanda. Wageze mu Rwanda gute? Wari wazanywe n'iki mu Rwanda? Byagenze gute kugira ngo ugere mu Rwanda? Kwese kugira ngo ugere kuri ubwo busitari bwawe byagenze gute? Banza utubwire kugira ngo ugere mu Rwanda. Aho ubona biravuga. Yego. Ndakubwiye story yanjye ariko sinayikubwira yose. Ariko reka mvuge dukeye. Yego. Sha birababaza. Bikize. Hajye ubuzima. Ubuzima ni danje. Umuntu azakina n'ubuzima. Njye navuye Burundi bambwira ko njye gukora akazi keza.
ebana ngo nzahita mbona amafaranga nkabo mukire nkamera neza hamwe ntahe Burundi mu modoka na twadususu twe Burundi tukobwa twiza nkatujyana mu modoka eh hari abantu se bari bakuzanye nyine ku nari mfite umujama wanje ari hano mu Rwanda arambaga ati ngwino nakubona akazi keza cyane ka rero ndatega yego ariko nyene nari fake fake nambara gapira kaheze mfite ipantaro inkweto imwigura bibiri by'amarundi na 500 by'amanyarwanda ariko ndahagera shaka akazi ndakabura gute se twageze nyabugogo umute parambwa ati ngo uza hantu uzokorera ngo hari ya mu muji bakanyereka mu muji ngo kuri ya etaje ngo uzokora ko ndavuga ati mana ngo mbego mukire ngo imana irampaye nuko reka ibyo umwe bibere bihera ndamubwira ati none se ko kakazi kari hehe cyo giye mwabaga hehe twaba kimironko nabaye kimironko kuva nagira kuvana n'ubu ni kimironko uwo mutipe niho yabaga ariko ikiza n'ubu twarabanye turacyari kumwe ibintu bimeze neza inyuma se akubwira ngo muri kera kimwe urakora yakweretsa muzakorera byarangiye gute yagusobanuriraga iki muri iyo minsi noneho byarageze igihe arambwira ati muvandimwe ka nkubwiza uko akazi nakuboneye naho gukora akazi ko mu rugo ibaze kazi uteka ariko nziranye no mu mabuja mwiza ntugira ikibazo ndabwira ati nta kibazo nase nundi ko naje sindebusubira inyuma nta mafaranga mfite wari usanzwe se ako kazi warigeze ugakoraho I Burundi nta munsi numwe iwacu ntago turabashonje ariko kubera nyene mu mahanga amahanga urabizi amahanga arahanda mu jana ariko naremeye ndabikora wagiye gukora akazi ko mu rugo yes ubuse ukigera ngo gukora akazi ko mu rugo hari urabona hari ukuntu umuntu nyine ava nko mu cyaro atarasanzwe amenyereye umujyi noneho wageze muri ako kazi ko mu rugo byagenze gute kwako umugabo nyine umugabo mu rugo hari ukuntu wenda abona haje nk'umusore nyine umeze ukuntu wateruye nyine tu nk'uko kwawe yes ukabona nyine agize ibintu bimeze ukuntu wewe ukigera aho ngaho muri urwo rugo nta mbogamizi wahuye nazo wakoze akazi nk'uko bigomba ntizabuze zabaye nyinshi ahubwo byarabaye nteka nabi nshiririza sinzi guteka kuko ibiryo by'i Burundi n'ibyo mu Rwanda biratandukanye I Burundi ukuntu bateka na hano biratandukanye ino nabonye bafata igitoki bakagicucuma bakagicumba ubugari bakarya I Burundi ibyo bintu ntabyo bazi rero barambwiye sinzi n'ukuntu babyita ngo tukorere gutya birananira pe gushiririza gazi n'ubwa mbere nari nyibonye wakabyarana umva yari nkuyo neza umva narahiye nuko hazimanganye nyine kuba rutuvuta twiza n'amafaranga meza atangiye kuboneka ariko nyine nabinyuzemo gazi irananira neza ntangiye kuza ndacana ku makara kandi I Burundi mwamenyereye guteka ku nkwi ku makara na resho resho se irahaba I Burundi yes irahari ntabwo nabwo twemeraho se irahari komeza uracyatubwira urugero nuko rero birambangamira birananira ariko bimaze kunanira nyuma ndamenyera ndabyiga ndabimenya sasa ariko rero mabuja yari icuka sasa yaragufite igisusu yaragenda gitema barakijaga ndavuga ati mba noneho narigenda sha nubwo azambwira bankate tugire mu watiye amafaranga mba ndemera bayatwara ariko igisusu igisusu ntibone ariko byarabaye sanga bimwe niyumvira sanga noneho we yantanze kubyiyumvira kare we yagukunze mbere nkihagira kuko nari imeze fresh ivana ndwica kabisa narateruye kabisa akayobe kari keza uretse ko akora ukiri umuturage nari ndi uruturage ariko ndebye agasohora baravuga ati ni mwiza kabisa yeye bavuga ati ndi mwiza noneho atangira kongerageza sasa kada yarangirageje agatangira azana yambaye akayiswime ego akunama imbere zanjye ndiko ndakoroga ubwirwa n'iki se karo harimo kugerageza yari ari mu kazi kubwirwa n'iki karo none se umuntu arambara ayiswime akaza akitoje akunama ahantu ndi gukoropa uri gukoropa se kuki utahungaga ngo unge mabuja wawe ndamuhonge nakwirabije gusa ndamuhonge ari uwahonge byiza ngomba kubiraba urumva kuko imana yaduha amaso ngo tuyakoreshe ndarebe ubwo se utekereza ko iki gihe yabaga yanjye ntekereza ko yabaga wenda aje mu bye aje nko gukura aho utwanda kuki watekerezaga ko aje kukwiyereka ngo iminsi yose akamabikora ntange gukuropa agatanga akita shaka ahantu haza akazahita agenda kugatora agiye kugatora
Oh, no one have one. I'm gonna know. Gosh, I'm gonna know. None se ubwo mane yaje narabikoze wabikoze none haramfata neza rero sasa yo mbikoze ubikize yaraje nyine oya ibiki wakoze ibiki wakoze nyene nakoze udusutwa uduki udusutwa uratuze udusutwa ntago ntuze udusutwa ntago ntuzigamwa udusutwa nuko gukora jigijigi nyene jigijigi wakoze hehe nyene yaransanze none aho njyama mu cyumba se mu cyumba cyanjye noneho nararana n'amakara ibaze gufata amakara gakubita gutya akinjira mpaka no kumererwa yego sha yashaka arambira ati ngo ngumva bije nkubwiye ngo akibano nimba hari akantu kamberuza ngo akibano kararyoha akibano akibano nagaje akibano Se, ntago bizi koko. None se icyo giye muri icyo giye bwo byayemeze gushya umugabo yabaga muri urwo rugo. Umugabo sasa rero yakora mu ndege. Ni ukuvuga aragendeye mu mahanga ashobora kumara ibyumweru bibiri, ashobora kumara icyumweru. Urumva? Ashobora kumara icyumweru. Sasa rero urumva icyo gihe cyose abakeneye umugabo. None se nyine umugabo ntago yahabaga. Ntago yabaga. Kuko nyine yazaga kwirya imbere. Umugabo yaba yagiye. Ahanga, nsobanura ako hari akantu wakomaje ngo akibano. Akibano nagaki. Akibano ntakuvuze rero ntago nkadi nimba hari akantu karyoha nakibano akibano ntabwo akibano noneho mu ishyamba basi dufate ari mu ishyamba ni uzabaze uwo ari we wese akibano akibano ntago akibano sasa rero twakoze akibano kuko yansanze ku buriri bwanjye abana baragenda abantu baba bahari kuko njyewe nari umuboyi habaga hari umuyaya impamvu rero nakoze akibano nakitwa akibano kuko twagakoze twihishije wenda mabuja wawe agaturu kakibano urakaze I'm going to go to the house. Tano hantu ariko arakwiye gukora amasoko neza bavuye tatwiryamira hantu perfect tariko urakwiye gukora amasoko ndavuga ati mabuja ntari bariko ndabona none se mwanteretse umufuka imbere y'uburi se kuko amakara ndaza nkatora nkagenda gucyaha gusa mbizire tariko warakwiye gukora dusuku tariko mu gukora amasoko ushaho no guhera iwanje ehe ndavuga ati karabaye none wowe ushatse kuvuga iki harakurofye nabikoze byose tinyene ushaka gukora amasoko uhera iwanje none se ufite ke kibazo tuvuze rero tugomba dukora akantu keza ndamubwira ati naga keza wari wajyamana n'umunyarwanda yego ndamubwira ati kuryamana kuko niriraga guturundi hari yangingo oke niriraga guturundi noneho ngeze hano arambwira ati nonese wigeze ujyamana n'umunyarwanda kazi ndamubwira ati cyangwa hapa tuzi ukuntu abanyarwanda kazi baryoha nawe urutangiye kwirekura mu yo nanjye mutavuga ati mabuja baryoha mva bishita bya ku ruhande tuzi rero n'amakuru tinimba biryoha ndashaka kubyumva reka da tunone mabuje tunone nta mwana ariko mfite ariko ushobora no kugenda hariya kugura indanda ndavuga ati gisoso cyanyizaniye ubuse urashaka noneho mpita numva duduyeho bijeye ndashaka mukorere gahunda dukore icyo bita akibano niho nakamenye ntako nari nzi akibano ntako nari nzi twari tukita akajurano i Burundi mbese n'abana babaga muri urwo rugo bari bahari niyo mpamvu nakubwiye bakita akibano kuko abana barahari umuyaya arahari ubwo yari twagomba kubikora twishyigiye ashobora no kujya ku idirishya areba urumva rero bakanyura nyine mu idirishya areba ubwo se icyo gihe dore nkasangaye ku buryo mwatekereje saa munani saa manywa abana baba baryamye oya abana se ko baba bakina umwana ko na saa kumi n'imwe aryama akabyuka saa moya abana babakire abana bakese bize turabikora birarangira mu cyumba cye ku buriri bwe n'umugabo iwanjye muri ya makara yasuzugura ngo ntabwo se byangiye mugiye gukorera isuku mu cyumba cye nakoze isuku imbere zanjye isuku yakoze mu mubiri we nakoze isuku mu mubiri we nanjye nkora isuku twese turogana none se ntubyumva usanga cyakoze abanyarwanda kazi cyamuteye neza cyakoze abakobwa kurutaye isusu cyamura wa mbere ni ukuri kuyihana none se abakobwa b'i Burundi bagereranyije n'abakobwa bo mu Rwanda bimeze bite so abakobwa b'i Burundi ni beza mu maso pe ariko
biraho tu ntago ntago ameze ntago batenese batenesa gute bishatse kuvuga iki ntago afise bisusu nyene kuko mwebwe abanyarwanda kazi mufite ama pistola hano ku ruhande ama pistola yase igisusu kimwe kiza gifite ama pistola niko muteye mu Burundi bo ntabyo bagira oya Burundi baragira ariko nyene nta nta mwongo buri sato mwo beza mwongo buri sato ni biki umwongo buri sato no kuvuga nta mwonga ubuse umwonga uri hepfo mu kiyayura hamwe hepfo umusozi ibintu nago ndi kubyo sorry ndo mu Burundi rero munyarwanda kazi wihangana iga dukomeza mico giye ari uryamanye na mabuja gutyo ese ibyintu mwari mwari muryamye mwari mwahagaze twa duhagaze turimo turareba abayaye batatu bona ego sio mpamvu navuze akibano muhagaze uzi none hakibano n'atebere ntojo ire oh kabatabyo se nicyo kintu cyambere nabonye kijyo reka nkubaze ibyo bintu bajya bikora banahagaze cyane n'umwe hari kwa Burundi ugushatse kuvuga ko ntabyoze nje nago mbizi mbega umumenyesha makuru uri muri igihe cyawe ndabumbizi urabizi cyane ndabumbizi muri byo bintu kubikora nyine muhagaze cyangwa kubikora mumeze ukundi kuntu ibyiza Abarundi mamwumva bimeze bite sha rero reka nkubwire bivana nahure mu gihe uri muri hotel wisanzuye ugomba gutanga keye ubundi ukamara nk'iminota 30 yego komani ariko akibano ntana prudence yego ushorera kumbwira ko se umumabuja wawe wakoreraga mu rugo ibyo ni mwabikoze none se uwo mwanya yaravuye kuri batike kuyizana ubwo se igibyago nk'umugabo akagaruka agahitaza ariko byitwara mu gute none sinzereje Burundi se nyese yari kukurekera aho ngaho gusata guhitanye koko yamita njyana yari guhera ku mugore we none se ubu ngubu nko muri icyo gihe nyuma yo gukora ibyo bintu wowe na mabuja wawe ni iyihe myitwarireho na mabuja we mwagiranye mu rugo gutyo rakatangira kunkunda rero atangira nyongeza umushaha oya se ntangira mbona amafaranga ariko icyo gihe nase mukati Gwiki cyo cyambabaje. Ese mukatira yakongeje amafaranga yakumenyeye buri kimwe cyose yakugurira eh utangira kumugabo. Nabonye byazamenyekana. Gute se? Nabonye byazamenyekana yaratangiye kunkunda cyane, yaratangiye kunkunda cyane. Nise ubundi bwo muteri wari kubigenza gute? Iyo muteri ndawara bikoreye aho ngaho. None se umugabo we ntaterinda. Umugabo w'abajyana badahari. None se cyo mwaruka imwaga ndahari hanze akagaruka. Ntago azaka ngo abirebeho. Yego ko baba none ndumiye koko. Umukozi wo mu rugo gatera mabujinda. Uzo mwana yaza sa neza noneho. Yaje mu Burundi. Yo mu Burundi. Aya ntago yavuye ku Burundi ko berari. Nese ubwo ngubwo wabitiye nyine wabitekerezagaho iki kumanukiraho ngaho gakora ibintu bimeze ku. Haje barambiye ngo kwambara prudence. Mushango ni nko kwikinisha. Kwikinisha. Yes, kwikinisha urakize. Kwikinisha ni gute. Kwikinisha ntabyoze. Eh kwikinisha ndabyumva. None barambiye ati no nubikora. Ni nko kwikinisha wambaye prudence. Tesharera ho manuka zemba ka nubonde ni haha. Byaje kurangira so. Na myaka 40 dore. Byaje kurangira gute. Nararucitse kuko narabonye uko ububoye nto bukomeza. Ndavuga ati mfite impano. Je nari umusazi. Mukabare. Nje aho ninanweraga. Bose bari babizi. Umva uzi ko mbere nkina bankuye mukabare. Urabizi ko wambaye mukabare. Kamera yaraje mukabara tumve impano yawe turayishaka impano yose ukoraga iki kandi nyine narasaze tugamba twishi tudusazi iki iki yose bya bindi byanjye nyine ariko ushobora hara kandi kawe nigeze kubona niba ari kuri ahantu nyine katucikanye wowe bakwerekana ngi ibintu by'isusu amakome nyine uri umukomedi yes ndo umukomedi yes ariko tukira dusubira inyuma gatoyi nta kintu unjijishijeho ibyo bintu wakoze abikoze na mabuja we na nubu ntago urayo ukora cyangwa hari ukundi kuntu yewe kigari se urufuse wabaho utarabikora cyane narabikoze narabariye benshi pe ntabwo nakubeshe urwo rugendo rwawe rumese gute ukibona mabuja we nimwe mwatangiranye niwe watangiye kunyereka yuko byose bishoboka niwe watangiye kunyumvisha abanyarwanda ko baryoshye urangije ufata urugendo ukajya uvuga ngo utwana twose ndambika hasi ndanerura nase mfata ikibazo rero nagize kimwe nuko nge nafata ibyipfishije kandi ndashaka utwana dukiri byipfishije se gute ugenda se ufata abakecuru indani yes ibikecuru dad kubera iki 25 sha n'imyaka ubwo kwita se nabo ngwiki 25 urayizi 25 ibaze 25 gushyiraho 25 mfite eh kugufunga none se waruzi kuvuga kunjyana mu nzu nese abo bakecuru muburira hehe mubyemeranya gute bigenda gute nk'umuntu w'umustare njiwe subize nje baranyishakira bakwishakira se abashaka kuza kunsura nise abo waje ku byangwa iki ntabwo nge ndi kumva ukuntu ubundi byagenze kugira ngo nyine abantu bose bagufatishe gutyo bira mu mpango nyene njewe kwa mfite hantu nkina ukina iki nje nkina comedy yego benshi barahazi
Nakinye muri byakunukanye nje BJ gisusu. Nakinye muri Be Kind. Nakinye muri Alia Official. Nakinye n'izindi cyano nyinshi ntazi. Abakecuro barakureba bakabaga. Sasa barandeba bakankunda. Bankunza ati ndashaka uriya mu BJ. Mu BJ ukundi bisusu. Ukundi bisusu. Yego. Kandi natwe gisusu twagifise. Yego. Bavuga ati noneho turahuje. Umva muri tayari tindi tayari. Akagwamagara nko kuri telefone. Yes. Gahunda nkaba ndazirangije. Ukagenda ugakora use ubikora nk'iki ba wumva ari nk'umukunzi wawe. Ubikora wumva ari umukunzi wanje. N'uyo munsi. Na mukunzi. Nta mukunzi ngira umukunzi wanje n'uyo munsi. Uwo munsi niwe mukunzi wanje. Iburundi nta mukunzi gira. Hose nta mukunzi afite. No mu Rwanda no hanze babyumva nta mukunzi afite. Nta mukunzi ugira. Ubuse ugenge ibyo ujya kubikora witwa iki? Mbikora nk'akazi. Reka nditobore. Ukora nk'akazi? Mbikora nk'akazi. Barakwishyura. Baranyishyura. Uno kuvuga ngo ushatse kumbwira ko uri nk'umupfubuzi njewe ndo umupfubuzi babimenye umukecuru w'imyaka 55 ndabangura nk'akazi none se ako kazi waje kumva ariko kazi gashora kugutunga muri iki niho kazi nabonye gashora kuntunga kuko mu Burundi cyakora ari cyo bita wacyumbire nakibazo serious cyangwa nibyo mbyo kivuge ibivuge nari icyo bita gucumita yes no no harahi uwa mbere niko kazi rero katumye niko kazi nabonye kampa amafaranga ubu ndabikora bikemera ubu se ubu nkaho abantu ujye ujya kureba nyine babakecuru gutyo bakwishyura nk'amafaranga ngaya makeya umukecuru mvuga ati ni makeya yanyivye n'ibihumbi ijana nise umukecuru aba gukunda nta rukundo nukugira ngo stress zirangire irangiriza bicinzira bicinzira sibyo bintu byo birangiza stress wo se ubyumva gutahuba nanje ndarangize ga nabo kubyo bakanakubiza money bakanakwishyura ibaze kurangiza ukaryoherwa ukongera kwishyurwa cyane n'umukecuru umwana none se wakora iki sakazi se ubu se ubonye nk'umuntu nyine w'umwana ukiri mutoya mbafite n'undi wo ku ruhande wo gukunda azakinyisa kandi wambwiye ngo nta mukunzi ufite oya nyine wo kunsura turisanzwe wo kubesha Nesungu utekereza nko gutse se iyo uri kwikora no mukecuru nta naho manukira nka kwa kundi kwa mabuja wawe. Sibyo byo. Jeje byo kwambara ntabyo nzije ni manukira kizimba. Ubusuro mutsurwaye nka sida asubira Burundi gute. Ndanwe kinini. Ukagi ujya gufata ibinini kwa muganga. Ndanwe kinini ako kanya mbirangije. Eh, ufata ikinini. Eh, ntasebe hombeje nana ariko ni kinini cyabire bwo kwa. Cyose kuzubwije. Nta bumenya. Noza muri Kigali. Ni Kigali mu Rwanda ariko. Noza yiba. Ndai kandi nyibamo. Nzayirambamo n'ubu nyirambyemo nuvuga ngo ngimaze gukora biriya bintu bitutamira akanini akanini tayari kaba birangiye sida ibipfuye amafaranga akaba yinjiye ihumbi ijana ubu se noneho ubaheye kimironko kimironko ni huba uba gushaka wese yagusanga kimironko kimironko cyane ubu se mana yanjye koko ubu se nk'umubyeyi wawe nk'iyagushatse ndakaguhamagara ubaze nk'akazi ukora so azi yuko ndi umukinnyi wa filime gutya icyo gusa ariko iby'ubupfuzi bimenye abanyarwanda Mani zamba bare mama ntayibone ibyo azayibona nagazayibona abantu bose barayireba aba barundi aba bantu bahe hose barabireba bayirebe bazanavuga akazi n'akazi nasohotse mu nzu ntago nzasubira ni ijambo ry'Imana riravuga ati no hari imyaka ugomba kugeramo ugasiga mama na papa wawe kaza gushaka kubuzima ugacishene n'isura yakuzuza ibyifuzo byawe wamukunda sino mukumukunda gusa nimba hari kera zose zishoboka nazimo mba ahubwo ndumva ndashaka umukobwa mwiza ufite igisusu cyiza ama pistori ego urumva neza byo nizamujyana i Burundi nkazamujyana i Burundi sinyuma gatoya yes aho bakecuru bajya kureba hariya ububona nabo bafite ibintu bimeze nk'ibisusu cyangwa ubukurikiye amafaranga bafite igisu inyaye yarabake bateye neza we abo banyarwanda kandi bateye neza rega byose mbireberane rega nubwo batanyishura nabikora rega kamara ku buntu ubuse buri ntitwishura ntitukunze kwishura kandi indaya se nazo zijya kuzireba ziri oya nje ntabwo zireba ahubwo baranyishura gusa nyine hari abantu bishyura inda ukarabona none se BJ njye numva nshaka kukubaza usibye ibyo ngibyo gusa by'ubupfubuzi nta kandi kazi ugira mu buzima busanzwe mfite ubuze bubiri yego mfite akazi ko gukina film comedy yego mfite n'akazi k'ubupfubuzi ubwo burantunze muri Kigali muri Kigali no uzayibamo kabisa ariko umukobwa ushaka kunkunda ari tayari ubupfubuzi nzabureka aze dukundane abo umusheri wanjye nubwo nta kintu mfite ariko narubatseho gato nta kintu ufite se kandi ayo mafaranga abo bakecuru baguhuye amazi none se mba mu nzu y'ubuntu usa sinyishura inzu sindya
Ubuse iyi nkweto se sa amafaranga so gutya nambaye sa amafaranga kandi urabiza bakinyi ba filme bagomba kugoma bahindura buri kanya nyene bijeye tugana ku musozo ndagira ngo ugire ikintu ubwira abantu baduteze amaso baduteze nyine bakurikirana yawe TV ndagira ngo ugire icyo ubwira abantu babifuza kujya muri ibyo bintu by'ubupfubuzi se niba ari byiza cyangwa se hari inyungu bikuramo zindi ikiri ikintu ubwira abantu ugira nyine ikintu ubwira abantu ikintu nabwira abantu sasa akazi k'ubupfubuzi buri asakazi hari abantu benshi babigwariramo hari abantu benshi bafungirwamo ushora ashobora kuba maneko umugore w'umukire umukire umugabo yaratanze yaragize maneko ku mugore we ahagiye hose bakagufunga cyangwa ukicwa n'ibigwara umugore ntabwo namubwira inama ngo azagende mu bupfubuzi ngo nuko ari akazi keza nanjye ngiye kukavamo nkugume muri filime byonyine aba ariko nkora amafaranga naba make zishakira kana kagakobwa dushyira hamwe twikundanire kazazi kamaho dukeya nyine cyangwa usubira Burundi waye Burundi ngo Burundi nasubirayo se nasubira Burundi rakara ibintu by'amafilime se ubona bikwinjirizamo ko biranyinjiriza kuko nkina ahantu hatandukanye abipfuza kundeba baze baje muri bya kunuka bazaje muri ari afisho bazaje padiri high school hose niho ukina amafilime yawe budget rero turagushimiye cyane waje witabiriye ubutumire bwacu barakureba bazajya bakurikirana ibintu byawe aho ngaho ukina amafilime baratekereza kuri icyo kintu cy'ubupfubuzi bigeze gukora baragira ikintu babitekerezaho niba bari washakaga kubijyamo ubuye narahagarikira nka ngaho cyakora bitewe nyine n'ukuntu yabyumvise turagushimiye cyane rero murakoze cyane Imana ubahe umugisha ciao.